Karame. Mpakuri ako kanefu kanje hano. Ayi, nguheza akanefu Kokora kandi. isafuriya, kokora isafuriya, ndashonje. Koreta. Noneho. Koreta rumwe. None se Ngwino hano. bitagenda biharurisha amenyo? Ngwino hano. Eh? Ibi bitagenda Witaba uza. biharurisha amenyo. Witaba uza, witaba unumve. Ngira gute? Cumba, cumba, sinzi kangahe ijya, ndashonje. Cumba, cumba ibyo bitoki, mureke mucumbe nawe urisha isukari. Reka ducumbe dore. Cyumba. Haranakeye. Haranakeye. Cyumba kabisa. Ariko kowe, ese uyu mugabo wawe yaba yampaye akanefu nkabanza kamu N'abaguhaye mashi, tubwire vuba. Uyu mpaye. Tuhabone ko hakeye. Eh, akanefu ngiye vuba. Ayiwe. Icyo ni iki? Ha, icara hari guhanduka aracyari mu nka mujya mwandura kurango habaye ikubunye. Ni iki icyo ngicyo? Eh? Hari icyabaye. Oya. Oya ye. Bigenze gute? Oya, ruhanduka aracyari iriya. Aho ni ku irumba nyamako. Kokora isafuriya. Ayayi. Ruhanduka aracyari mu nka, ntarashika ruhanduka. Oya ye, hari. Ruhanduka utarambwira. Ko ndumva hari ibintu bya. Oya ye, nubwoba, reka kokora isafuriya. Ikisigiye. Ziragiye, mufate imizigo, mufate imizigo ngaba. Fata imizigo. Bitoki bahana. Fata imizigo, fata imizigo twese. Nyama kuza, musohoke, musohoke nyama. Ni ukuri Ngaba, ngaba, musohoke, musohoke. Turaca hehe? Koreta. Mucaho, mucaho. Mu hehe? Koreta. Aho genda komare koreta muri. Ndafite koreta, ariko koreta. Turapfuye. Kimbere, kimbere. Ihute. Ah. Icyo kuryama. To. Niko ruhano. Singa urihisha, zamuka, reka niyo ngiyo. Tugende. Abana bari imbere. Abana bagiye. Igitambaro cyatakaye. Igitambaro cyatakaye, zagiye igitambaro. Yego. Jambu. Byariyo byambaye. Jambu, jambu. Ngiye kureba inka. Oya, ginda, ginda ga ginda. Ngwino dusezerane. Hagarara, hagarara, wicara, wicara. Arusheje. Niko ruhano, ngiye kureba inka. Turahagarara. Banza, banza wicare hano. Oya ye. Uko amasasu yo gufata. Titwicara, abana bagiye. Abana bagiye, abana turabasanga muri Karongozi mu Bega. Icara. Oya. Icara tuvuge dusezerane, ngiye Dore kureba uriya inka. kari hano. Kura, umva, umva. Ngiye kureba inka. Ikurufu ryawe. Umva, uransi. Zagiye. Adu iraje, iraje, ye ye ye. Genda imbere. Ayiwe. Bandashe, bandashe. Zuka tugende, zuka. Bandashe jewe, bandashe, bandashe. Abana bari hehe? Dore nje ngiye kureba inka. Abana bishe mu nyakoco. Abana bari he nyamako? Nje ngiye kureba inka. Aha hakurya. Bageze muri Mwicare, amasasu atabafata, mwicare. Bageze muri nyapoco. Mwicare cyane, amasasu atagufata. Kore, ndagiye, nje ngiye kureba inka. Oya, oya, yumva. Ndagiye. Wa mugabo. Ndagiye kabisa. Ubwo ugiye gute? Urabasigira, umva, dore, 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 urabasigira mbagira gute? Ngabo genda, genda, genda sha, zagiye, zagiye kabisa, zagiye. Oh, ako kibandashe. Bandashe. Turababakora bakoresha. Oya, banza ureke, banza ureke kureba. Zana inka kuracana, kubita inka hepfo zimanuka yuzi. Niko, niko, jambo urasigara. Sigiza nka tugende. Urasigara. Genda, hunga, genda. Oya, urasigara. Genda. Oya, muja tugende. Ihute, ihute, genda, mureke jambo yabisiga. Yaba narimbonye n'ubwikura yabakindasiyemo. Uciye hehe? Uciye he? Cyara hepfo umunani. Mana we. Genda nywa amazi. Oya, ndanywa amazi jewe. Genda nywa amazi. Bandashe, bandashe, bandashe. Bamuwe bakurashe cyane na barakurashe. Bandashe. Bakurashe gute? Hagarara. Bandashe kugura icyaha, icyaha cy'ubusa. Kora. Data we, kuriruka umugore bamurashe. Ngwino turebe aho. Oya, ngwino, ngwino. Ngwino twirege, ngwino nirege. Oya, we umva, uzandebera abana. Uzandebera abana. Bamurashe. Cyuya. Bandashe, bandashe. Akurashe hehe? Uzandebera abana. Uzandebera abana. Uzandebera abana. Uko murabikora mu gikomere. Yo, baguciye, baguciye. Mukurura we. Yo, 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 yo. Yo, oya, simbasha. Simbasha. Oya, mureke, mureke, mureke. Yo, yo. Urajya gukota. Waje kugira Mwihorere, mureke kugura we. Mureke nyabuna. Mureke kunyica. Mureke ingaga kuramo. Kuramo. Bakurashe. Cyangwa ko ndabona ko Kwashize, kwashize. Oya, kwashize. Kwashize, kwashize. Umugabo wawe uri Kwashize. bakurashe. Nihe bakurashe? Ese kurigira gute? Ngwino tugende harakeye. Ariko uyu mugabo ameze nk'umwana. Waza wamenya ngo bakurashe. Ni isumu ya y'urusasu. Iri Ariko Rurimo, rurimo, rurimo. Ese namuranjana. Namuranjana. Jewe nje mubwagiriza nde? umwana wagiye muri nyapoto wisezere turagiye. Turagiye amazi yo muri nyapoto. Ngwino tugende tuje mu Mubwagiriza nkambi. ndugucunga. Iki gihugu kera ukuzananiranye. Tugende kuko tuzaba hari. Nyapoto muyisezere. Tuzogende gutya. Sinoza mubwagiriza. Oya. Oya. Ukumva ntacyo Ico cyo, ico cyo. Oya. Ijya sinyo kwihanganira aya masasu. Twari kwimana ruhande. Sino ruhande. Urihangana amasasu bakurashe. Jewe nje muno ndagumva neza dushaka ukuguru. Ntabwo gwiriye. Nje nje sindemera ko batandatu. Mwana se kuko shiga tugende. Oya sinogenda. Oya, oya. Ariko nkarutigita, nkarutigita, rutigita uciyemo inzaro. Kwabwa ngo nitere umugongo. Oya, oya. Yahiye. Oya, oya, oya. Yahiye gandare taga kaga Umva, nojya muri nyapoje gutya. Nojya kayishoreza. Kayishoreza Yishoreza. Noyishoreza. Noyishoreza. Mugende, mugende. Oya, Tugende se tuzo. Oya, oya, sino. Abana uri Minenga sinoyitera umugongo ngo munyehe. Mubwagiriza jewe. kugenda. Ngwino tugende nyamakuru. Tora isafuriya mwana. Tora isafuriya. Turasha mu bwagiro. Ariko noneho mukutano. Ninde, ninde wacu? Yesu. Ego. Karibu, karibu. Ruhano. Ni wewe? Jambo, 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 jambo. Mwiriwe, mwiriwe. Mwiriwe. Ni wewe? Wabaye gute? Nabaye gute? Sinakubaye umunsi bazishorera. Karibu, Zanega n'umuntu arambira ngo aha niho iwawe. Aha niho mu rugo. Naha, naha, naha siga nibera. Akazi kose ganama nkiyegereza. Imyuga yanga yajega yose nama nishira ku mugaragaro. Karibu, karibu kuri ako gasima. Usigaye wamubwira ngo nicare ku isima. Noneho nari mfite abakiriya. Ni benshi. Nkaburaga intebe. None nguraga kamwe ko kwicaraho. Karibu. Uko ko ndamajugunya. Aho. Iyi nzu se ni iy'umushi? Uki bino bintu byose nobireka. Uru rupangu ni urw'umushi se? Ko nakureba wa mugabo kama numva ndazengereye kibuka wa muzi. Dutandukane. Banza umbwire. Aha se niho kuri Jafi? Oya. Aha ni iwanje. Wewe? Iwanje. Ruhano kagase nanda? Nakuye ku mwuga wanje data yanigishije. Gusona. Gusona. Ariko wibagiwe sinagiraga imashini nyine ibintu biraba ndayifata nishira ahantu. Uko umuhana bazakwita tayeri? Uyu muhana wose wa Madego wose unyita tayeri. Ziriya gani ihuzo? Ihuzo. Amamodeli yose araba. Kandi ejo bundi ariko wagira isoni nkuri igitabo. Oya si isoni. Ihuzo abagore bamanitse ruhano. Urabanza ugasore abagore. Urugo rutarimo umugore. Ese bwana nakubiri. Ukuganuvega n'umuntu do. Ubwanaga bw'inkumi kwa mamusonera neza. Ni mu kibuga cy'indege. Ngayo numvise ikoza amapine hasi. Niwe izamisakurizaga hano nkama numva neza ndazengereye. Telefone bayinyakiye penemene. Hehe. Penemene urahazi se penemene? Ah, yanagarukiye hino. Nta nimero z'umuntu. Ngo niturega ahangaha barambwira ngo ruhanduka. Moto Isuzuki yamizaniye. Ibintu ndacyabitunganije nakubonye. Ko ndabura uko nkubaza amakuru. Abagore barampagarariye ejo n'umukutano ndagira gute niko reka gashake n'akantu ariko sinabaye uzane ndanarembye icyo kirere kirimo inyota wa mugabo we ica ndagusigira ishakoshi se uragira ngo ishakoshi ndayibera mugabo niko yego ye ubwire vuba udufaranga twanshiye umugabo ruhanduka se azayisenga waje naka dusigaye dukoresha ntangaza zirashize ariko ntiwaraye nongije binduka noneho nta kerera afite none nagakoragaho kumva ndakomeye ugasona gusona kurumva mu kanya barakomanga baje gutora ihuzu ihuzu noneho kanoga iyo ngasomye nza numva ubize gake isoma umuwe yasigaye bankongera nkongera nawe rufeni nshaka cyangwa ni nuko umbonye wumva umvise gutya kaza kama kagera gaku nko ku bwonko ukaja gufataga nk'umurongo natinyaga no kukubwira ariko mfite n'utuntu mu rugo nimba kumbikira agasinzi sinagaza kwizera gabuye nasinzi oya ubundi ifura ubundi ifura ibintu byamaze nko gushira amanyama aragabanuka subira ku nabo bari batuye muri iyo ndege babagenda abanguriye imashini nayiguze idafite kino mashine kano uza ugafata ugashyira mu isakoshi yari yanagahunga mba nayifashe ndayiguze ndagiye nguze igipapu nacyo kirumu umungwara ni beshi irumu ngiye mu kinogo neza mu gisimu mfite ishimu yanje igisimaga ishimu tuzaka akaza kamfasha nk'igega waca batereye nk'umusenyi cya gihega umusenyi uzushabuka ukuntu noneho uruhara rwageze naho aho ga niho ga nari mpaye nibaza ntese iwe yokabaye umubandi yanyambara akantu kameze aka niho kaza kamfasha kaza kamfasha ubu ni inoro imashini kuva imashini umurima w'ibitoki uraho aho none noneho njewe nari mfite n'amafaranga kandi zanjye zinyagwa zose ntukazugirira ndadufite harafunze ariko ndadufite kavuga ngo nimba mbonye koreta kuranumva udufaranga mfite nubona koreta sinokenya noneho uruhanduka aya majambo arakomeye ni ugukomera se wa mugabo ariko agiye koroha yari kunkomerana iyo ntakubona iyo ntakubona ayo majambo niyo yari kunkomerana ariko uko nkubonye amajambo arashize nongera mu niveri nkaho nkongere ariko wumvisha uko bazi guteka kwa Nyabarugo bazi guteka kabisa bazi guteka ni abantu beza cyane kabisa niko aya majambo arakomeye ariko amajambo nayo sinamenshi ngubwire je uranzi ivyambo kuva kera ndakuzi noneho ndakuzi we twagabiranye turisubira kukumenya ni kumbwira ukansanze ku imashini mbikira ngubikira akasakoshi mbikira n'ubundi hari mwana yiruta koreta wanje wagiye kuyo koreta baragaruka nushaka uyiteke naho nta kibazo urayibika izo ni ifaranga ngo ifaranga umu izo ni ifaranga ari ikintu mbura muntu ikintu mbura ntawe uzikora bamunojenye nta mwana barabibona inyabu yarahunze inyabu ndarumiwe inyabu ntiziba ahantu hatari umwana inyabu izi zibiri kazitobera ntizipfe zikama zija mu gihuru aho zikubura abana mbwira ukuntu mbona koreta n'iryo jambo telefone yaje zihamagara nico kintu yasigaranye nzozi n'umufuniko. Wa telefone waratakaye, ariko isigarana ikintu cyo guhamagara, izamihamagara neza i Burundi. Akakwita. Neza, ndi munsi y'igiti. Aho noneho ugambwira uko tubigenza. Noneho ukuntu tubabona, ndahamagara inamakusa, telefone yaje iri ku muriro, ariko nari kumuhamagara nkamubwira uko nakwiboneye n'amaso yanje yombi, sinarose, twasangiye. Na Noneho ashakega wabo. Azi. Baze tuje kuri réseau tubavugishe, ifaranga zirahari, tubashakire tike baze neza bagera. Rwagagarika jenga sinanyazwe nkawe. Naje ndazifite, naje narinze. Naje narinze. Ni ukuvuga ngo tugire ga turyame. Turyame. Ko numva katangiye no ku Kage yakunda kubona nyine ukuntu waje siko ukimeze. None ukavuga ngo ko ndabona tugire turyame. Utangiye gucangamuka. Ese hari utocangamuka atageze iwawe? Nacangamutse cyane. Tugire ga turyame, ejo tuzovugisha abagore. Tuzobavugisha. Wari kuwaje gari ko ashakaga kubyumva, ariko wageze aha ubaye umudimu. Nari kumubwira nujuje inzu, ndi umutayeri, mfite inoro, mfite inoro. Ko sinuzi kwerekaga ubu nyine. Burije. Ntiburije. Eh. Oya, nta kibazo. Nanjye izo ni ifaranga. Ni ifaranga. Nkavuga ngo noneho ga tubwire ga ejo Tubahamagare. tuzobahamagara. Koreta ntaza ngora. Ntaza kugora. Ntaza ngora. Okay. Uzumwita gute? Eh? Koreta gusa sasha, akandi gaje zaba mwitaga n'akandi. Akahe? Iyi ngari mukaba mwita iri izina, irindi ukamwita irindi. Iyi Uzomwita shemeki. Mu kwezi nyine, mu kwezi. Iyi ngari mwazoba shemeki suko. Irindi wenda bedema. Wumva ukuntu umugore akorohera. Cyane, Naje nuko Ah. nuko tubanye. Ah.